Bakristo bavandimwe, Kristo Yesu akuzwe, tuzirikane ku butoni bwinshi bwa Mutagatifu Yozefu. Nimutekereze ko Yozefu yarahawe izina ry'umubyeyi bidafite ukuri n'ishingiro. Yozefu yarategekaga naho Yesu akumvira nk'umwana, mu gihe ari we waremye umuseke n'izuba kandi inyenyeri zo mu rukerera zikamuramya. Yozefu yaravugaga naho umwana Yesu akicisha bugufi imbere ye, mu gihe isi n'ijuru ndetse n'iby'ikuzimu byose bimupfukamira. Iyo Imana ivugana ububasha, iyo Mana imenagura amasederi kandi ijwi ryayo rikarema kandi bigakura umutima biriho byose. Yesu yahoraga ashishikariye gufasha se mu byifuzo bye, yanamufashaga mu mirimo ye kandi akamuba hafi mu magorwa yose. Dutinyuke tuvuge ko iyo ari yo myitwarire ya Yesu imbere ya Yozefu, wari warazanywe no kuzuza amategeko ku buryo bunonosoye, uwemeye kubaha rwose kugeza no kubatwa n'abayobozi b'isi, kandi Imana ubwayo ntiyashoboraga kubimutambutsa. Yohani Mutagatifu, umwanditsi w'Ivanjiri, atangaza hose ko yabashije kugira ibyishimo igihe yegamye mu gituza cya Yesu. Kuri we ni ubutoni bukomeye, ariko kuri Yozefu ni uburenganzira n'itegeko. Twavuga ko ibyabaye inshuro imwe kuri Yohani, kuri Yozefu we byabaye inshuro igihumbi, kuko mu busaza bwe yikingaga mu gicucu cy'amababa y'Imana Mucunguzi, akabona ubususuruke kana Yesu ubwe mu bwana bwe yaruhukiraga mu gituza cya Yozefu mu rukundo rwose rwa kibyeyi. Yozefu yagize amahirwe n'ubutoni utageranywa. Yagize umugabane mwiza ku nkongoro y'umwana we ndetse no ku bubabare bwe yasogongeyeho. Ibyo twemeje biratunguranye, kuko bituma urukundo rw'Imana ku buryo yihitiyemo, ariko n'ibigeragezo bitabuze. Icyo cyifuzo kitugaragariza ibiriho mu gihe dufata umusaraba nk'umwihariko w'abatagatifujwe, kuko inzira igana ijuru ari inzira y'amarira n'amaganya, kandi ko ab'intungane ari abaciye mu bigeragezo. Yozefu ni umwe muri izo ntore z'intungane wanyuze mu nzira ndende mu iyobokamana ry'idini ye, kandi utarigeze aca indabo ku biti by'amahwa. N'Imana yishimiye kugerageza imigenzo myiza ye ibinyujije mu bigeragezo bikomeye kandi biteye impungenge. Twibuke ko
misi yose imaze kuyogozwa n'inzara, abantu bagatakira Farawo umwami wabo amwaka ibyo kurya. Farawo yabwiye Abanyamisiri ati, nimusange Yozefu mukore icyo bategetse. Uwo ni Yozefu w'isinzi rya kera. Nawe nimusange Yozefu, mwebwe mwese mufite ubukene bw'iby'ijuru, aze baronkera. Nimusange Yozefu, umugabo w'Bikira Mariya, icyabwira cyose mugikore. Mwebwe mwese mwagize intege nke, n'ubihirwe mu isengesho. Nimusange Yozefu, utaramenya gusenga wese, nagane uyu mwarimu mukuru, nta kabuza azayamutoza. Nimugane Yozefu wigishaga Yezu gusenga. Nimugane Yozefu, ni mwese mutera agatambwe mu gukurikira Imana, mwifuza gukomera ku busugi n'ubumanzi. Nimwirwanyemo ibyifuzo bibi by'ubushyuhirane by'umubiri. Namwe mwese mutaramenya niba muri abana b'Imana, nimugane Yozefu. Mwebwe mwese kubw'igihano cyoroheje mukamwongeye kwitera umugongo mukagaruka mu by'isi, nimukomere kandi mube intaganzwa rwagati mu mihengeri ishaka kubaca ku migenzo myiza. Nimugane Yozefu abatoza imigenzo myiza y'umwana we. Mwebwe abigishwa, namaza ubutumwa bw'umwana we, nimusange Yozefu azabatungisha bimwe mu byiza yatungishije umwana we Yezu. Nta kabuza ayo maraso matagatifu hamwe n'amaraso atembera umubiri wanyu agize umuriro we, agize umurimo we, ndetse n'ibyuya yabize. Namwe rero mwitwa abakristu ku izina gusa, mukaba mushaka kuba bo by'intangarugero, kandi musange Yozefu uretse kuba muzamubonamo umurinzi nyawe, muzanamwigiraho urukundo nyarwo bwiyoroshya rwitangira abandi, urukundo rubumbye amategeko yose kandi rukaba umutima w'ubukristu. Yozefu mutagatifu udusabire. Bakristu bavandimwe, Kristu Yezu akuzwe, tuzirikane ku butoni bwinshi bwa mutagatifu Yozefu. Nimutekereze ko Yozefu yarahawe izina ry'umubyeyi bidafite ukuri n'ishingiro. Yozefu yarategekaga, naho Yezu akumvira nk'umwana, mu gihe ari we waremye umuseke n'izuba, kandi inyenyeri zo mu rukerera zikamuramya. Yozefu yaravugaga, naho umwana Yezu akicisha bugufi imbere ye, mu gihe isi n'ijuru ndetse n'iby'ikuzimu byose bimupfukamira. Iyo Imana ivugana ububasha, iyo Mana imenagura amasederi, kandi ijwi ryayo rikarema, kandi
bigakura umutima ibiriho byose. Yesu yahoraga ashishikariye gufasha se mu byifuzo bye, yanamufashaga mu mirimo ye kandi akamuba hafi mu magorwa yose. Dutinyuke tuvuge ko iyo ari yo myitwarire ya Yesu imbere ya Yozefu.